umutoza wa APR Football Club Darko Novic umutoza udashishikajwe habe namba no kongera umubare w'abanyamahanga n'amagambo akomeye cyane yatangaje mbere yuko batangira cyangwa se mbere yuko umukino wa Super Cup uri kuri uyu wa gatandatu ku isaha y'9 hano Kigali mu Rwanda kuri Kigali Pele Stadium n'umukino uzabahuza na ekipe ya Police Football Club ni KG Pro TV nyemerera twinjire mu makuru arambuye kuri iyi ngingo ndazahugubwira ko rero umutoza Darko Novic yagize icyo avuga kubibaza urwego rw'abakinnyi b'abanyamahanga iyi ekipe yaguze bari hasi mu buryo bw'imbaraga ariko ngo ubu bakaba bamwe bamaze kugera ku rwego rwiza muri amakuru yacu y'imikino ndaza kukubwira ko umukinnyi Ishimwe Christian wakinaga iyi ekipe ya APR yamaze kubona ekipe ndetse anasinya igihe kingana n'icyo ndibuze kukubwira muri aya makuru yacu y'imikino ndaza kukubwira inkuru yo ko bivugwa ko Police Football Club na APR Football Club nanone zamaze gusaba ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda FEGWAFA ko rigomba gufata icyemezo ku mubare w'abanyamahanga bazakina shampiyona mbere nyine yuko iyi Super Cup itangira nyamaze ubwo twakuraga iyi nkuru hari mu masaha y'ijoro ku musoko wa gatanu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda FEGWAFA yagasubije aya mayekipe yombi ni nyuma y'uko rero FEGWAFA yatangaje ko abanyamahanga bemewe kuri Super Cup izaba kuri uyu wa gatatu cyangwa se kuba kuri uyu wa gatandatu igahuza APR Football Club ndetse na Rayon Sports ngo ari abasanzwe bakoreshwa muri shampiyona uko ari batandatu nibo bazakoreshwa ni mu gihe hari amabwiriza akanama k'ubutegetsi ka shampiyona y'u Rwanda kaboherereje kugira ngo komite nyobozi ya FEGWAFA yigeho ubundi iyasinye azabe ariyo agenderwaho mu mwaka w'imikino wa 2024-2025 Rwanda Premier League rero yo yifuzaga ko abanyamahanga baba ari 12 ku rupapuro rw'umukino ariko 8 akaba ari bo baba bari mu kibuga muri 11 babanza mu kibuga rero amakuru KG Pro TV twaje kumenya nuko komite nyobozi ya FEGWAFA rero yagombaga guterana ku munsi wo kuwa kane mu gitondo bwo hari ku munsi w'ejo ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 8 bagombaga guterana ni komite yagombaga guterana ikiga kuri iki kibazo cy'abanyamahanga igafata umwanzuro niba bongerwa cyangwa se batongerwa makuru ahari avuga ko Police Football Club ariyo yari yandikiye FEGWAFA bwa mbere iyisaba gufata umwanzuro mbere y'uko Super Cup ikinwa kuko amategeko ayigenga ariyo ngo asakurikizwa muri shampiyona bivugwa ko na APR Football Club yari yamaze gusaba FEGWAFA ko ikwiye gufata umwanzuro kuri iki kibazo ngo vuba na vuba ngo bagakina hari amategeko kuko ngo Super Cup hakurikizwa amategeko yo muri shampiyona niba bemeje ko Super Cup izakinwa n'abakinnyi batandatu ubwo ni nabo bazakina shampiyona ubwo rero KG Pro TV twaherukaga kugira ngo tugatera icyumviririzo muri izi mpande zombi haba muri FEGWAFA twaje kumenya ko amahirwe yo kongera umubare w'abanyamahanga ari hafi ya ntayo ko bashobora kuzagumana abanyamahanga batandatu nyamaze ibi byose Rwanda Premier League yari yamaze kugenda isaba ko abanyamahanga bakongerwa ariko KG Pro TV rwose amakuru dukura ku isoko yuko abanyamahanga bashobora kuzaguma ari batandatu baba bari kuri fe do match rwose niyo makuru agiye tugiraho gatanu kuri gatanu mbere ko twerekeza rero kucyo umutoza Darko Novic atekereza ku bakinnyi be bashya b'abanyamahanga ndetse nuko abona ndetse n'icyo yabatangajeho hari nibyo yatangaje tujye kuguraho gatanu kuri gatanu reka tubanze twikoze ku mukinnyi wanyuze muri iyi ekipe ya APR ni myugariro wo ku ruhande rw'ibumoso Ishimwe Christian rero ubu ngubu yamaze kuba biri official yamaze kuba umukinnyi wa ekipe yitwa Zamara Renaissance cyangwa se Zamara yahari ya Zemamla Renaissance yari mu cyiciro cya mbere muri Maroc kuko yamaze kuba yisinyira one year contract cyangwa se amasezerano y'umwaka umwe Christian rero yinjiye muri Police Football Club avuye muri APR Football Club mu mpera za 2024 yahagurutse mu Rwanda saa 8 z'ijoro ku munsi wo kwa Kanama yerekeza hariya mu gihugu cya Maroc Ishimwe Christian rero akaba yari agiye gukora
gukora ikizamini cy'ubuzima cyangwa se test medical cyangwa se physical test, reka dukoresha iryo jambo, aho yagitsinze ndetse ahita anasinya amasezerano y'umwaka umwe. Rero reka nkubwire ko ku munsi wo kuwa kane harejo hasize ari ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 8 2024, rero nyuma rwose nibwo uyu myugariro yasinya amasezerano y'umwaka umwe akiniriza Zemamla Renaissance. Zemamla Renaissance niyo agomba gukina igihe kingana n'umwaka umwe nyuma yo gusinya, akaba yaranahise atangira akazi aho rwose yahise akora aho yahise agaragara mu mukino wa gishuti iyi ekipe yaraye itsinzemo Waida, yaraye inganyijemo na Waida igitego kimwe kuri kimwe. Yes, niko imibare igaragaza. Rero amakuru agera kuri KG Pro TV yemeza uyu mukinyi yasinye yasinyanye na Police FC, harimo ko nihaboneka ekipe imwifuza Police Football Club izasubizwa amafaranga yamuguze. Ishimwe Christian rero yakiniye Marine Football Club, akinira Rayon de Kigali, akinira APR, akinira Police Football Club yarukaga gusinyira. Ni gutyo bimeze kuri uyu mukinyi Ishimwe Christian. Turukubita tubangura kuko tugomba kubashakira probable lineup, kuko turiho turirukanka cyane rwose kugira ngo muze kuba mumenya amakuru yizewe kandi acukumbuye avuye ku isoko. We are here for you. Tega matwi wumva ibyo umutoza wa ekipe ya APR yatangaje muri uyu mwaka w'imikino. APR Football Club yaguze abakinnyi bashya bagera kuri 7 bose harimo abanyamahanga, gusa ntabwo umutoza ari abakoresha ngo abahe umwanya uhagije bigereke abakunzi b'iyi ekipe baze kuba babereka icyo bashoboye. Benshi rero bagiye bibaza ikibazo afitanye n'aba bakinnyi cyangwa niba ari urwego rwabo ruri hasi. Udarikonovic umutoza utoza ekipe APR akaba yavuze ko bagize ikibazo cy'uko abanyamahanga baje nyuma ngo batatangiranye n'abandi baje rwose ngo kukijyanye ngo nyine ngo baje batinze kukijyanye rero ngo n'imbaraga cyangwa se fitness ngo bari hasi ngo ariko ngo bamwe ngo batangiye kumera neza ngo batangiye kugenda bazamura urwego rwabo. Yagize ati nta numwe wazi igihe ngo atangirane natwe kwitegura umwaka w'imikino. Ati abanyamahanga bacu batatu banyuma baje mu minsi ya nyuma turi hariya mu gihugu cya Tanzania. Ati birumvikana biragoye kuri twe, niba navuga ko iminsi 10 yonyine bakora imyitozo ati baracyabura imbaraga, gusa ntabwo ari bose, bamwe bari hejuru abandi baracyari hasi, ariko tugomba kubikoraho tugende tubinjiza muri ekipe umunsi ku munsi. Uyu mutoza rero abajijwe kukijyanye nuko abakinnyi b'abanyamahanga ku mukino wa Super Coupe uriwe kuri uyu wa gatandatu bazaba ari batandatu, yavuze ko ibyo bitamureba ngo kuko we ikimureba ari ugutoza APR Football Club, Arme Patriotique Rwandaise Football Club. Aho yagize ati nta kintu nabivugaho, ati ntabwo ibyo biri mu kazi kanjye, njyewe ndi umutoza w'iyi ekipe, buri gihe ngomba kuba niteguye icyemezo icyo ari cyo cyose. Nk'uko mubizi twatangiye imyiteguro abakinnyi benshi ari abanyarwanda baje nyuma, nagerageje kubaha umwanya bose, rero ntacyo nabivugaho, njye nzagerageza gutegura ekipe yanjye ndebe abanyamahanga bameze neza ngomba gukinisha. Ferwafa rero yamaze gusohora amabwiriza ya Super Coupe ko ya Super Coupe izaba ejo, ko APR na Police Football Club yari yatangaje ko abanyamahanga bagomba kuba ari batandatu gusa. Aya makipe yombi nyine nkuko twebabyiye mu gutangira inkuru yari yababwiye ati twebwe tugombe tumenye itegeko mbere, ariko nyine babazaga bazi ko bagomba kuzakomeza ari batandatu, kuko umu SG wa Ferwafa cyangwa se umunyamabanga wa Rayon Sports Secretary General yari yatangaje ko
Crispel Cup azakurikizwa amategeko asanzwe akurikizwa muri Rwanda Premier cyangwa se muri Rwanda Premier cyangwa se muri Championnat y'umupira w'amaguru hano mu gihugu cy'u Rwanda muri APR. Muri APR nibyo ngibyo n'equipe yakomeje imyitozo ya nyuma mbere kw'ikina Crispel Cup ni imyitozo y'umutoza Darkonovic imyitozo y'imbaraga kugira ngo barusheho kugenda bitwara neza n'ese barebe ko batwara iki gikombe bamaze kwibukaho inshuro zigira kuri eshatu haba bibiri na kabiri bibiri na cumi na gatatu ndetse na bibiri na cumi na gatandatu mu nshuro itandatu kimaze gukinwa iyi ekipi gifitemo inshuro eshatu. So mukomeze mugira ibihe byiza. Iyi ni KG Pro TV turabashimiye cyane.